Nelson bro, wabaye iki? Tambuka dutahe. Oya, nawe ukwiye kugabanya ubwo bufucking. Ubufucking? Wowe urazunguza uwo musutu ukajya kwirirwa ubungera mu buhungu, umuntu bufite imisatsi wagira ngo ni imirizo y'abantuza y'abazimu. Mumva mama na papa aho bapfiriye, urukumva nzababwira yuko wirirwa uzunguza uwo mwoyo mu ntuza. Mana Yesu wanjye, aka ni agakanzu we! Yesu we! Mama ya uyu mushikazi ukumpamagara mu masaha. Ze nongere rimwe numve natamfata, noneho kwereka ibindi mukorera. Alo. Bari kuguhamagara bakakunyitaba. Eh? Bari kuguhamagara bakakunyitaba. Ntabwo ari inshuro eshatu, none wari wayitaye nyine, ubwo ntabwo bikiri ngombwa ko unyitaba tu, usigaye warabonye abandi nyine tu, ntabirenze ibyo, nta excuse nshaka muri aka kanya. Oh, chérie, ndahuze cyane pe, ni ukuri kw'Imana ndahuze cyane, ndi mu kazi katoroshye. Ndimo ndategura amadosiye y'abakozi. None wari wayitaye. Ye. Ese inshinzi y'umukobwa irambaza iki muri kino gitondo? Nk'uyu aba ari kumbweshaguza mu gitondo koko aka. Abakobwa b'iyi minsi wagira ngo barasaze. Ubu se ubu koko arampamagara mu gitondo, wagira ngo dufitanye umwenda. Njyewe yanamubwiye yuko kuba Yesu wanjye kiba kiri kumbweshaguza, kimbweshaguza ubusa mu gitondo. Mana yanjye, wagira ngo ni isafuriya yose. Njyewe mba namubwiye yuko nshaka. Ese noneho byagenze bitera? Muhamagare mwumve, nabonye kugenda ampamagara. Ndacamo turakari kwanga. Telefone rwarutaye, karimo arankupa igihe turarutwerura ngeze yuko ndi kwikopesha. Ndamuha nyina biramurangiranye. Mana we, ndamusanga iwabo nkesha byamugendekeye bite? Karimo arankupa cyangwa afite indaya? Ye nawe ndaza kubyigaho, ariko ndumva abyutse ankora mu bwonko. Yingegera mpamagaye inshuro zirenga eshatu, irimo irankupa, izi ko ndi kwikopesha cyangwa izi ko mba ntashoboye. Sinzi, ndamwereka nze musange iwacu, intambara yanjye nawe irakizwa na kajugujugu. Numva nanjye nawe ntawe uri bubikore. Ase agakobwa kurimo kuza unsunika, urashaka iki muri uru rugo? Urabona ukuntu ukubita urugi nanjye wenda kuntura imbere nk'aho uru rugo ari urw'ibisambo, nta soni. Erega nta n'isoni, aka gahungu kigeze ibiki? Ndakwiyamye n'undi munsi ndashaka Batista muri uru rugo. Ngira ngo ibyo yankoreraga burabizi. Ari he? Inshuro eshatu zose muhamagara yanga kumfata. Ari he? Nshaka kumenya nimba ari kumwe n'Diamond. Aha dore ukuntu kitubaritse. Ubwo se uje kumbaza Batista ashobora kuba ari inyuma mu matuwarete, ubwo nanjye urashaka kunyipanganikaho rero, nta soni. Sinzi nimba numvise nabi, ari muri tuwarete cyangwa ari muri biro? Ari muri biro irankandagira bitabuze, ahubwo biro ya he? Nta soni. Ari Ubwo niko yakwifete, niko akubwira. Ku buryo Biro ya he? ajya kugira Irankandagira. zeru ngo ari muri biro, ari muri tuwarete. Basi yabwize ndangigirayo urutwe cyangwa nawe biri inyuma, ushobora kuba ubiri inyuma. Ndarengana. Siba. Ndarengana. Rega nta n'isoni. Ndarengana. Nkabona mufite n'amagara muri ntabwo. Wa mukobwa rero, niba ushaka gushoza intambara Ushaka ahangaha, kumbe. niba ushaka gushoza intambara ahangaha, wowe niba ushaka gushoza intambara ahangaha, uje kurwanira hano tugire intambara. Imbere yo Hasi. kureba. Hasi, uje kugira intambara. Waretse kunyita. Iranshinze umukobwa ushaka gukora intambara ahangaha kuko kandi irangwa y'umuhungu narayibwiye ibintu muba munkorera. Uretse sha, ndaje mbonane namwe, ndaje mpangane namwe. Sha uretse nawe, uretse nzakumena umutwe ikindi gihe kandi mpangana n'ibihumbi. Uretse nanakinga sirangigira iri hehe? Batista, Batista, cyangwa ari muri yawe se bahoze bari kuvuga? Ntegereze nko mu munota umwe, nataza ndamusangamo imikino mfitanye nawe. Wese uteye uturuka. Nturutse mu ijoro, ndaje ngo mbonane nawe ducoce ibyacu. Iki si mukobwa, ntabwo hano hantu hari cyaha, hari hakinze. Amahame ahubwo imbwa zikurye. Uko mbona ushaka kuzamira umwana. Turi amahangaha, unsobanurire impamvu umpamagara inshuro zirenga eshatu ukumva nawe mva kwikanga ukanyitaba ugahita nkuba. Mva agakobwa musekunduka ndumva neza. Nabuzwa n'iki se gukuruka karawe wirirwa wicundeba babataruka? Sha, wabuzwa n'iki ra? Ugarama ngewe nigeze ngushyiramo umugozi? Ego sha. Eh? Ugarama nigeze ngushyiramo umugozi ko mbona utangiye kuntera pressure, utangiye kuntera pressure. Nakumenye narakubyaye se? Warambyaye se? Wambyara? Ntabwo waje Wamushikaze. kuntereta. Naraguterese, jya uguma iwanyu usange mutereta, apana kuza unyabisa. Wambaye kwigegera babaye bate? Njye ndigegera? Njyewe utangiye kunyubahuka muri make. Aha nawe igihe kizakubwira. Erega kisharije Babivuze ukuri ngo ukurera umwana ukakurusha uburakari, ariko nta kundi. Nakuririye umwana wuhe? Wowe nakuryaga wowe utangiye. Nawe windushijwe, ndakwiyama. Noneho utangiye kumenyera, noneho utangiye. Ese njye nawe ninde ufite ikibazo ko numva ndushije umuntu? None ikibazo ufite ni kimwe, hari ideni ngiye ngufitiye. Ndetse inshuro eshatu mpamagaye wumvisha ibyo nagushakiraga se byibura? Ibiki? Ndetse warabyumvisha nyine. Utaza kuzana ibintu bya zari joni zari disi ngo uratwite hano ntanda nde, urukumva ujyana uwo musuti hirya iriya. None wazimenaga hasi se? Ngo wiki? Nakoreshaga kondomu, urukumva. Wenda waranayipfumuye. Reka apfumurwe n'iminsi. Shamba inyuma. Kuva inyuma se, nkuva inyuma njye nakoma inyuma wowe wamukuremo. Zingo. Nawe wagitubira. Zibase. Nakazibe nawe kazibe bakuzibure. Tumukumve n'iruhande. None ndakora uruhande. Ukora mu biro. Kuva ryari ukora mu biro? Byose birakureba. Ngaho nyereka abantu uri gukorera dosiye. Nyereka wa muntu muragiye. Urabuzwa n'iki se? Erega mfite byinshi biri bugutsinda. Ako numva uri kuntondagira mwana, njye nabaye igiti. Ukari mu biro. Si iyo ubwiza ukuri byibura ugapfa no kuvuga ko unaryamye. Ndi muri wese se, unsanze muri wese wowe. Makuru mbanya afite. None ibiro wari urimo biri hehe? Bundi iyo umuntu atabatumiye. Ukuri ibiki? Njye nigeze ngutumira wasubira iwanyu. Ibyo se bihuriye n'ibyo nari mvuze? Ariko muba mwabuze icyo mukora. None wowe wabonye icyo ukora kukibeshya? Nase nigeze nza kuzunguza ino midido nzi iwanyu njyewe. Kagenda intambike, kagenda uboshye gahambirwa. Nawe gakubitwe n'inkuba wa misutiwe. Ku manywa ari wowe. Ndakubwiye ngo njyewe kuba ndi mu rugo ntari mu rugo ntubishinzwe. Icyo si icya mbere. None najyaga kumbwira ko uri mu biro se nabikubajije? Niba nari ndi mu biro se nta mashini ubona hariya? Ni iyawe se? Ni iya nyoko se? Ngaho nyereka izo dosiye ariko nakubajije. Dosiye bazikorera muri mashini bakohereza amafoto. Zinyerekeye. None se ushaka ko nkwereka amafayiro kubera iki? Wowe ushinzwe iki? Ibyo se birakureba? Ibyo birakureba se, urabona bifite amaso? Ingegera z'iyi minsi zigize iki? Ntugumye kunkora mu bwonko. Ingegera ni akazi y'umukobwa araye. Tubira. Ngiye kubwira. None ndikubwira uhetse. Sure. Ndakubwiye ngo haguruka utahe iwacu. Ushobora gusanga ari wowe bisaba kamaso. Ushaka kamuna. Ntabwo nshaka kurwana nawe. Bira munsi. Turarwana dupfa iki? Ariko ntabwo twumvikanye ibyo twari buvugane. Haguruka. Kagenda intambike. Kandi ntuzongere kumpamagara wa mbwakazi. Nta kibazo. Ubundi witubira kagiye nzakurongora ku ngufu. Umva rero wa mugabo, mbabarira ureke n'icyiwe, ntuntere umwaka. Urabona njye nsa nk'umuntu utera umwaka? Biragusa kuko ibyo wari unkoreye ubushize, uzi ko nanyuraga ahantu isazi zinuma kubera umwaka wanteye, nawe ushaka kungira nk'ubushize waretse nkigena. Umwaka na bene wanyu ushaka, kandi umwaka umenye yuko ugendana ukawirirwana, urukumva neza wa matwi we ameze nk'ay'ibikobakoba, urukumva? Niba wirirwa uri kujogoroza mushiki wanjye, menya yuko uwo mwaka ubungana aho ugeze aho ariho hose, urukumva? Kumvafu ukuntu gafite akaratete kari vide gusa, warangiza ukabwejagura unasaduka wowe. Uri kunsaduka uragira ngo ngende mwenzako.